Elina mwana nakunze, Elina mwana ngikunda. Kuko nabonanye nawe nyuma arambwira ati narayumvaga ariko si nkaburi cyo nkora. Ariko imisa yatwisagaga mu twese ni imisa ya kabiri. Ubwo rero byanze bikunze umukunzi wagawe iyo utamuboneraga mu misa ntandi bamuboneraga. Natwe rero tukaprofita tukagira ngo nawe ukagenda ukajya guturama ahantu urebye rero mana no kumva misa ntago umvaga misa ngo babaga bijyaniwe n'ibyo ngibyo. Noneho ubwo misa yakumuza rero yenda abantu bahita bagira amatsiko bakibaza Bushayija Pascal yavukiye hehe ni muntu ki byazamutse gute kugeza yenda aho bigeze muri iyi myaka ubundi anumvuka anturuka nturuka muri mu karere ka Rubavu iki iburengerazuba kera byitwaga Gisenyi akaba ari nkomoka mu karere naho ngaho y'i Rubavu mu mujyi wa Rubavu niho iwacu kavukire neza ubundi akaba ari Nyundo ni mu birometero 10 uturutse mu mujyi wa Gisenyi none amashuri abanza akaba narayigiye mu mujyi ku Gisenyi Rubavu nyine none amashuri yisumbuye nyakomereza Nyundo muri Cordar niho nize ndanaharangiza nkurikira amasomo y'ubugeni maze kuharangiza njya hanze nkora mu ruganda rwa Pfunda amara imyaka ine mpavuye nsubira muri Cordar noneho ngiye kuhigisha nahamaze imyaka igera mu myaka 10 ndi umwarimu muri Cordar ubwo iyo kariyeri yo kwigisha rwose nayihagaritse muri 1994 noneho nyuma za gutangira ubundi buzima busanzwe buzima bwo gutangira gukora nikorera kugeza amagingo angayo ya aho hari ku ruhande rw'ubugeni ariko se ku ruhande rw'ubuhanzi bwo byatangiye gihe kibitangira gute buryo buhanzi urakeje rakeshi namwe abanyamakuru hari ukuntu boda mujye musa naho mbese mubyitiranya cyangwa se mukumva kimwe kitavuga ikindi ubundi n'abantu bakora ibyo gushushanya urya nabona abahanzi n'abakora ibintu bya sinema urya nabona abahanzi abasizi nabo buryo n'abahanzi abo bose buriya bakomatanye ikintu kitwa ubuhanzi muri rusange mu gifaransa ni art noneho bikaza kuvangurwa nuko n'icyerekezo bahisemo hakaba ubuhanzi bwo gushushanya hakaba ubuhanzi bw'indirimbo hakaba ubuhanzi bwa sinema ubuhanzi bw'ubusizi ibintu nk'ibyo ngibyo byose ubwo rero ubwo ngiyewe nafatanyijwe ubuhanzi bwombi mfata umuziki mfata n'ubugeni ariko umuziki uwo ntabwo nigeze mwiga mu ishuri uko nawe ukaza ari kubikunda gusa mpura n'abandi banyamuziki nibo bagiye banyinisiya bituma nanjye mbawe koko nabikundaga urukumva ko kujya mu bintu usanzwe ukunda ntabwo wabisa no kugira ngo ujye mu bintu udakunda burya umuntu yagombye kujya mu kintu umva kimurimo ni muri ubwo buryo rero gushushanya narabikundaga no kurimba narabikundaga noneho Imana ingirira ubuntu ibyo byose nk'uburyo bwo kubijyamo kandi birankundira ngibyo ya turabona rero Bushayija Pascal ni umuntu tubona yeko yatangiye kugira ya misatsi bavuga ibiri ibyo byose imyaka ishobora kuba yigiye hejuru uwo muntu yabarira nko mu myaka ingahe ngubu ubundi njyewe navutse mu gihumbi kimwe 1957 urumva ko imyaka rwose 63 ndayujuje urumva rero maze iyo myaka yose kandi ukora muri ako kazi k'ubuhanzi urumva yuko ubifitemo ubunararibonye buhagije cyane cyane nko mu bintu byerekeranye no gushushanya kuko ari byo nize urumva kariyeri y'ibintu byerekeranye no gushushanya urumva mbimazemo imyaka igera muri 40 urumva rero ntabwo ari mikeya uri muri iyo kariyeri ari byo ukora gusa buriya ibintu byo gushushanya muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ni ibintu umuntu yakora bikamutunga bikamubeshaho mu by'ukuri biragoye
ariko iyo ukora ikintu gikunze nta byanze bikunze kiragutunga ariko biragoye ntago navuga ariko ari ibintu biba byoroshye kuko impamvu ngiye mvuga yuko bitoroshye nkatwa abanyarwanda ni ibintu abantu batangiye kwiyumvamo ubu ngubu vuba mbere ndakubwiza ukuri ko ntago babyumvaga ndetse ngiye bikagaragarira ko natangiye kubikora mu bihe byo hambere kuko nabibonye kenshi uburyo abantu b'abanyarwanda abanyarwanda babifataga twarabikoraga ariko bakumva yuko atari byabo ariko kumva yuko ari ibintu by'ibihangano ari ibintu ari by'abazungu abazungu ari bo babikenera mbo akeneye kenshi na kenshi akavuga ko ari ibintu bihenze bitajyanye n'ubushobozi bwabyo ariko burya cy'umuntu akunze cyanze bikunze buriya umuntu uko bya waba uri kose uragerageza byibura ugashakira wenda n'ibyamake ariko byibura ukabibona niyo niyo mpamvu rero twebwe byagiye bitugora cyane kuko twagiye gukora amamurika imurika gurisha nakoze bwa mbere na mbere muri ibi bintu by'ubugeni narikoze rya mbere na mbere narikoze muri 1985 1985 urumva ko icyo gihe ntago byari byoroshye kuko icyo gihe numva rero ko natangiranye n'exposer ibihangano bigeze muri 60 ibihangano byareze muri 60 kandi bigomba kumara icyumweru muri iyo sari d'exposition kandi sari iba wakodesha ugomba gutanga amafaranga numva ntago biba byoroshye kugurisha amaze kurangiza navuyemo ngurishije igihangano kimwe gusa ku bihangano 60 ubwo 59 narabitahanye mbo ubwo ni ukuvuga yuko iyo ibiza kuba ari ibintu bidekuraje umuntu atari ibintu biba bikurimo mba narabisezereye icyo gihe mba naravuze ni vraiment rwose kuba warakoreye udufaranga warizigamye ukakora ibishoboka byose ushaka kugera ku ntego no ukavuga uti ndagiye gukora exposition ugasanga n'amafaranga washoye ntuvanyemo na kimwe cya 10 kuba akabari ikibazo kiba gikomeye ariko rero nza kutabikunda cyangwa se nkavuga yuko ari iby'amaronko gusa bishakikamo amaronko yako kanya mba narabiretse icyo gihe ariko icyo gihe ndakomeze ndarwanya ndarwaza mbona n'abandi ba artiste dufite difficulty nk'izanjye turahuza turaganira tujyana mu nzira imwe tukajya tukoresheje uko byose tukexposa tukajya tujya muri za ambasade kugira ngo dufashe kugira ngo tubone uko twexposa ibyo bihangano ndetse dutangira kuvuga gute kujya duha ama invitation n'abanyarwanda b'ingeri zose kugira ngo nabo bazajye baza babirebe tutangira kugenda tubibakundisha kugira ngo turebe ko byagenda biza ariko byageze nyuma ubu ngubu ngiye navuga ko abana b'iki gihe abartiste twabateguriye rwose nibyiburabye nubwo bitari shyashya itari ijana ku ijana ariko abanyarwanda benshi babyumvamo kuko n'umunyarwanda ubu ngubu usigaye ubona yuko aze yumva ashaka gutanga impano y'ikintu runaka kuko umuntu we ndakera yumvaga agomba gutanga impano akumva yuko agomba kuguha inka agomba kumva yikumva gutanga ikintu dobye materiel kigaragara mbo ariko akumva ko igihangano umuntu adashaka kugitangamo impano ariko ubwo abantu benshi ngo basigaye babyumva ari nk'abantu basigaye baza bakambwira bati ko dushaka gutanga impano y'ikintu runaka wadufasha ute kugira ngo tutazakimwe kimushimishe gihe cyo mbafashe nababwira nti se murashaka kukimuha mu ye kadri yabagiriye ate ku buryo mushaka kumushimira ibintu nk'ibyo none babisobanura neza nkumva muri sensi yaho nabiganisha kugira ngo nkore icyo gihangano bagitangiye uwo bagiha anezerwa kandi kugeza kuri munota vraiment nta deception nigeze ngira kuko abantu baje kumbaza izo nama nk'abakora ibyo bihangano bakajya gutara nyuma bagiye banshimira cyane bakavuga bati rwose ibintu bagiye dukorera ni ibintu bizima cyane ati koko abo twagihaye atwabaye igihangano runaka iyo kimeze gityaye wadukoreye wo twagiye yarishimye cyane ku buryo ntawe ushaka kubyumva kumva rero kubyo gihe umuntu avuze gutya mba numva yuko ibintu biba byabaye mawe voilà mwamwibuka igihangano cya mbere mwahereyeho mujya ku exposer cyangwa exposer ntabwo nakubwira ngo nahereye ku gihe igihangano ahubwo igihangano cyo nibuka cyo nakoze ni igihangano cyo nakoze nkiri mu ishuri yari travail de fait d'étude kwa kundi cyarahabaga ibintu bita jiri sinzi ngo niba bikibaho bakoraga le travail de fait d'étude warangiza ukajya no kuyidefanda defense ni kimwe na defense kwa
none ukayidefanda ukayisobanura ukayidefanda ndo gukurikije kuba wagikoze ugihangana ukagishyira hariya abakuri imbere baba juriste ba president du jury bakuri imbere akakerekana bakakireba akavatanya akavuga bati none dusobanurire ibyo bintu ibyo wakoze icyo bishaka kuvuga n'impamvu none buri wese akagenda akubwira buri kantu abona impamvu wagatekereje impamvu wagashyizeho icyo ni cyo gihangano nakoze bwa mbere kandi ndagikora numva birashimishije kandi kibonye mu munota menshi kandi numva kuri njye birashimishije vraiment ni cyo gihangano navuga icyo nakoze cyashimishije mu buzima reka abadukurikiye rero tubibutse ko turi kumwe na muhanzi Bushayija Pascal turimo tuganira tumaze kuganira ku ruhande mu by'ukuri rwerekeranye n'ubugeni noneho reka twerekere ku ruhande rw'umuziki tubwire indirimbo yenda wahereyeho mukanye wegeze gukomozaho tubwira ko wabibyinjiyemo kubera nyine urukundo wari ubifitiye urukundo rw'abashuti bawe naho tuhagere tumenye byaje gute wahereye he kugeza aho bigeze ubu mu by'ukuri mvuze amavu n'amavuko yabyo nubwakwira bugake bwakwira bugake ubundi ibintu byo gucuranga ni ibintu byanjemo nkiri umwana mutoya ibintu byo kuririmba byanjemo nkiri umwana mutoya ku buryo no kuririmba mu ishuri ndibaza ko nshobora kubona nari mu banyeshuri ba mbere babonaga amanota meza niyo bashaka gutanga nk'urugero y'umuntu ushaka kujya kuri taburo imbere akajya kuririmbira abantu abanyeshuri ngo bishime nabaga ndi muri mu mubare w'abanyeshuri burya ari impano zikuzamo ariko ntumenye impamvu kuko nge nabikundaga gusa by'ukuri kuko nabikoraga nkumva ari ibintu bishimishije kandi nkabikora nkabikora neza urumva ahantu byerekeranye ibintu byerekeranye no kuririmba hari hose nabaga mbirimo no mu makorari yo mu kiliziya kuko nge ni mu katolike mu kubyiruka kwanjye nakuze rwose ndirimba nari muri mu makorari yo mu kiliziya yajyaga aririmba muri eglise bo noneho nyuma ngiye kujya muri cordale ariko nasimbutse gatoya nkaba narakundaga inanga bita gitari gitari mu munanga zose narayikundaga cyane no kuyireba ubwayo nabonaga ari inanga mbese ishamaje bo none nabona n'umuntu uyicuranga rero nkumva noneho pe nkumva ari ibintu by'ibitangaza nk'umuntu bo nkaba narumvaga indirimbo za mbere z'abanyarwanda natangiye kumva zicuranze nk'indirimbo z'umugabo witwa Bigaruka witwa Ntuza ndamwibagiwe uyu nguyu ukora kuri stade akora ibintu byerekeranye na ibintu byo kunanura imitsi y'aba sportif umuntu witwa Buhigiro acuranga indirimbo zitwa za Nyirabihogo Buhigiro Jacques indirimbo yitwa Nyirabihogo niyo ndirimbo natangiye kumva bwa mbere na mbere mu ndirimbo z'abanyarwanda ariko kuvuga ukuntu umuntu aririmba nacuranga kumva ari ibintu byiza cyane hari Buhigiro hari witwa Gabrieli Ndera Kabengera Gabriel aririmba za Ema we Ema ni na undi mwana uzat iyo ndirimbo ni ya Kabengera Gabriel ni mu ndirimbo nazo za mbere bo noneho by'akarusho noneho ntuza nawe aza kuza bakurikiye witwa Nkurunziza Francisco ari kuri ratangira kurimba uko nagiye Bugande none n'ikintu cyanashimishije cyane kurushaho niko Nkurunziza we nanamwiboneye acuranga none bituma none ndushaka kubikunda cyane kandi cyo gemikaga muri premiere geze muri 5e cyangwa njye kujya muri 6e ni abanyarwanda ba mbere batangiye gutinyuka bacukoresha amagitari ubundi umuziki wa mbere twatubumenyereye mu makorodeo byo bita za korodeo bimwe byo bagenda bakura nkiri umwana mutoya ibyo ngibyo niyo muziki nakundaga kubona indi instrument musicale nari nzi ni ziriya za harmonium zo mu kiliziya z'abapadiri z'amakorali yo muri za kiliziya ibyo byari byati bitaragera muri uru rwego rw'amasynthetizer ho byabaga ari za ntuze za ibyo byari byitaga ngo ni za harmonium cyangwa se za piano cyangwa se za uruki bo za amasynthetizer atarabaho bo niyo mainstream yarariho ariko amagitari yatangiye kuza noneho twumva karakarushe kuko ariko rero urebe ukuntu abanyekongo bari baradutanze amajyambere kera abakongomani bo izo stream nkubwira
n'ama saxophone n'ama guitar electric cyo gihe ubare yakoreshaga twa tutari twa umuga tutari twamenya nibyo ari byo kuko nka indirimbo za mbere zabaga ku madiske kuko masahani cyo bitaga amasahani ku madiske ameshi yari abanyekongo kandi iyo twari tumenyera kumva nkange baturukaga irubavu hariya kuko twari byari twefluensaga no kuzikunda kuko hari giye twanyaruka tukajya nko muri Kongo tukajya kuri abacuranzi bawo bo bari bakoreshaga ama guitar electric ariko twabibone tukabana ko ari ibintu by'ibitangaza koko bigaragara ko bo bagiye muntu za mbere bagiye muziki imbere tutari twa umugati twari twamenye ibyo ari byo noneho aho ngereye muri recordar masanga aka orchestre k'abanyeshuri kitwa Fever ariko bakoresha ama guitar baririmba ariko bakora ama guitar bakucangisha ama guitar bikoreye ubwabo bikoreye noneho ukumva twababikora baba babikora bacuranga ukumva ni ibintu byiza cyane ama guitar bikoreye rwose noneho abafureri baza kureba bari abafureri babiri baza kureba baravuga bati kamemo ifo ko tutere inkunga aba banyeshuri urabona ko ni bo byose ni ari ifo ko tubatere inkunga nabo baka bese bakagera ku kifuzo cyo bashaka ndabyibuka icyo gihe hari furere wa Directeur witwaga Robert ahita ajya iburayi yagiye muri vacances iburayi aza tuzaniye amagitari meza amagitari yanga ya kizungu noneho tuzanira tukajya dukora amatirama turacuranga none ka orchestre katangira kugenda kazuka gutyo kavuka gutyo tutangira kujya tugenda tukajya dukoresha ama concert mu mashuri nko mu seminari petit seminari de Nyundo tukahahurira hari bafite sare nini tukahurira bagatumira n'abandi banyeshuri bo muri ibyo bigo byaho hafi lycée de Nyundo mbona twaba école d'art twari twahahurira noneho ugasanga twese abanyeshuri twatangiye twakora igitaramo tugacuranga mbona ari ibintu byiza kandi nanjye numva mfite amatsiko kubijyamo ariko abakuru nibo babikoraga ariko bitewe n'uko natwe twumvaga turinteresa abantu twari tukiri batoya ngende ndibuka yuko ninjiranye n'umwana twiganaga witwa Hirwa turatwe turatangira dukora orchestre junior koko tuvuga tuti orchestre ngiza abangaba nibarangiza baragiye twe tuzayikomerezeho noneho ubwo ngubwo bamaze kugera bamaze kurangiza orchestre tuyikomerezaho turakomeza tukajya dukoresha ama concert ndetse biza kubishyira muri programu z'imyidagaduro y'ibigo ahatwa dushyiramo tukajya tujya gucuranga rwose kuko iyo nari maze kumenya byibura mfashora gufata amakoro nk'atatu cyangwa ane kuba ko namaze kuko iyo ukunda ibintu bigenda biza nuko ubwo noneho ubwo natwe tuba turangije rero maze kurangiza nubwo byabaye nk'ibigwa ariko maze kugaruka ubu cyo gena n'umunyeshuri naragiye hanze uko bisa nibyi bese nibihagaze ariko maze kugaruka ngaruka none ndi mwarimu maze kugaruka ngaruka ndi mwarimu none garutse ndi mwarimu mpahura n'umufure bita Masui w'umubirigi nawe none we arambwira ati ese niwe wari nabimbwiye ati ahanga nkiri ibyumba yabaga ibyumba ati nkiri ibyumba ko numvaga ngaho ari mufite orchestre yacurangaga ati kandi nkaba nzi neza ko ari umwe muri abanga bacurangaga yabafasha iki nereka nzi nkwere iki nereka nzi ngukore stream list ya maestrima dushaka no turebe icyo mwadufashaho ako kanya karise ndagakora maze gukora mpita nkamuha ako kanya hita abituma iburayi atuzanira amagitari meza ama guitar electric atuzanira synthétiseur batuzana guitar basse na guitar solo za electric nuko turatangira turacuranga noneho ngo nari maze kwa mwarimu ntangira kwinisiya abana banyeshuri ubwo nicyo gihe nahuriye na Filemo witwa niyo mugabo Filemo we yari umunyeshuri ndi professeur none ubwo twatangira tukajya tujya gukora amature tukajya tujya n'ibyumba muri groupe scolaire twacurangira gutyo none turamenyera rwose orchestre irakomera bese orchestre ibyerekeranye na ikorudari gahunda byabo byose byarangiranye n'94 ubwo rero icyo gihe niho byabaye nk'ibihagarara noneho nyuma umuziki nsa naho rwose nkuhagaritse ndavuga nti nta mpamvu yo kwinjira mu muziki kandi hari ibindi bikene byo kugira ngo ndebe kandi ubwo naninjiye mu bintu byo kwikorera ku giti cyanjye ndavuga nti reka nzimbanze ninjiye mu bintu by'ubugeni ariko umuziki nkagukunda ariko nkajya ndaba abantu b'umuziki ariko si nkunde kubyinjiramo cyane nkajya mbitega amatwi nkabyumva ariko n'abantu benshi ntabwo bari bazi ko nzi gucuranga gusa n'abantu ntabwo bamenyeye ku ndirimbo bita Elina
Elina yo nayicuranze kera nkiri no muri recordar nkiri professeur muri recordar nibwo nacuranze Elina ariko nabwo nyicuranga ariyo ndirimbo imwe nashyize kuri radio noneho nyima sa naho mbihagaritse completement banza njya mu bintu by'ubugeni abantu banzi cyane mu bintu by'ubugeni nibyo bintu ninjiyemo noneho umwaka ushize ejo bundi nibwo nageze gutya ntimbo nta mpamvu nimwe kugira ngo umuziki yo nari mfite nkuhagarike nkaba nari mfite indirimbo nari nara compose zigeze nko kuri 15 ariko nzifite zanditse ndazibika ubu ngubu rero nibwo bibyukije ndavuga nti reka noneho indirimbo zisohore abantu batangira bazumve noneho ndebe nuko n'abantu babifata ariko ikintu cyashimije niko izo ndirimbo abantu bazikunze cyane umva ari umwimerere wa kera ntabwo bimeze kimwe n'ibyo abana bikije kumva ko imeze kikugeza ubu umva ko byahindutse cyane ukurikije igihe twebwe twaririmbiraga igihe twacurangaga ariko ikintu cyashimije niko ubu nabigiyemo maze kubijyamo ubu ngubu bimaze gukira indirimbo ebyiri nafunguye chano yanjye ubu ngubu yanditse Bushayija Pascal nuwayishaka indirimbo zanjye yajya ajya kuri chano yanjye Bushayija Pascal maze gukira indirimbo ebyiri ari nk'indirimbo ya mbere yo nashyizemo sa n'ukwese yitwa Rwanda Mompeye y'igifaransa bo nyikorerwa n'umuntu umuntu wifashemo nitwa Hakizimana Temistocle none maze kubona ukuntu abantu babifashe ntipuru kwa pa noneho izira ndirimbo zindi nazishyiramo noneho umufite gahunda yazo y'ukuntu ngomba kugenda nzikora indirimbo ya mbere nabanjije nitwa Nyundo Nyundo nayo kuyishyira abantu benshi n'abanyamakuru babimbaje ati kuki babanje Nyundo Nyundo nayo ibanje bitewe nuko Nyundo niyo yandeze niho nize n'ubumenyi mfite bwose nabuvanye ku Nyundo ndavuga nti reka noneho abari yo nyimburize izindi abari tangirira izindi Nyundo mbaze nyitake none n'izindi zize zikurikiye noneho ubukurikiyeho mpita nshyiraho indirimbo yitwa Nzaririmba zose nazikoreye ku Gisenyi ubu rero n'izindi zigiye gusohoka zigiye kuza kuko Elina ni abantu benshi bazi cyane niyo mpamvu nayo nayitekerejeho nayo nayikoreye amashusho nayo igiye kuzasohoka mu minsi iri imbere none n'izindi zigenda zikurikira reka tuguha akanya abantu bakumve mu ijwi uririmba muganiye Elina wongere ubibutse Elina mwana nakunze Elina mwana ngikunda mwizukuri sinumva amabwire amagambo y'abantu agiye kuzanisha umutwe nyabusa voilà ariko harimo nabatebya bakaharenga bakavuga ngo iyi ndirimbo ni wowe wiririmbagaho ngo ibintu byambayeho ni ibintu byambaye kuko no kuba narashyize kuri radio izindi sinzishyireho nubwo butumwa nashaka gutanga butumwa nashaka gutanga nashaka kugira ngo uwo mbibwira azayumve ariko nagiye kuvuga ko byari bigoye kugira ngo uvi rubavu na gitari studio yari imwe yari ya radio Rwanda ntandi studio yabagaho bose niho burya bajyaga gufatira indirimbo ni kuri radio Rwanda hariya imbere y'ira station iri mu mugi rwose yarangira ngo urahabona hariya aho radio Rwanda yakoreraga niho burya twese twajyaga niho twajyaga gucurangira ubwo rero kuva kugira ngo nzava n'igitari hariya nzajye nyizana intangaka ntabwo ariko bagomba guhita banyemerera uburyo bajyaga gushyira indirimbo kuri radio byanze bikunze bagomba kubanza gukora text ukabanza ugakora inyandiko yayo text yayo ukabanza kujya kuyerekana kugira ngo urebe niba ari text idashobora kugira ibintu impact mbi yagira ku bantu noneho bakagusubiza nyuma y'umunsi umwe nkabukeye bwaho bagusubiza ati noneho ushaka kuzaza gufa barakubwiraga ati ejo uzagaruke urebe niba indirimbo yawe yemewe cyangwa n'ibitemewe ukajyayo rero bakakubwira bati mbo indirimbo yawe yaremewe ushobora gucuranga noneho nuko ngo byafashe iminsi ibiri yo kugira ngo shyiremo Elina muri studio muri studio za Radio Rwanda hari nko muri 1986 hari ni muri iyo myaka hanyuma uburirimbye Elina se byaje kugenda gute mu by'ukuri byarangiye gute iyi ndirimbo yarayumvishe cyane yayumvishe iyi ndirimbo yarayumvishije ariko akayumva tudashobora kubonana juste nabakumva yuko ari we nabwiraga mbo
nyuma yo kubitewe nuko nta matelefone icyo gihe yabagaho nta kuntu ukundi byagomba kugenda kugera kuko kuva imbere byari bigoye iyo utakoresheshaga amaletere yo muri ntuze muri ku iposita nta kundi kundi wakomunikanaga n'umuntu nta matelefone yariho icyo gihe ariko arayumva maze kuyumva kuko nabonanye nawe nyuma arambwira ati narayumvaga ariko si nka buri cyo nkora kuko nka nyuma ya 94 nyuma ya 94 kugira ngo ubone abantu tekeza abantu bakiriho ni bandi nawe ni muri uko buryo yumvaga yuko ntakiriho yatekezaga ati se umuntu aracyariho ntakiriho ariko nanjye nuko nguko nabifataga nanjye nuko nabifataga nkumva ni ntatekeza yuko atashobora kuba wenda se nkadibaza ariho se aracyari ntakiriho nyine biga ibyagarukiye aho ngaho nyine histori ihagararira aho ngaho ubundi yari uwahagana hehe ubundi yari wibutare kugira ngo umuntu w'ibutaramenyane n'umuntu w'irubavu mu byukuri ntago byoroshye buri amwamenyanye gute nta kundi twamenyanyemo nta bundi buryo twamenyanyemo niko twahuriye mu bukwe yatashye ubukwe nanjye nabutashye yewe nduvuye cyo gena nibuka nari garçon d'honneur n'ubwo bukwe niho twahuriye rero no mukobwa tumenyanira aho ngaho duhana madresse kandi ubwo kigeni nibwo yarakirangiza kwiga nawe ishuri ry'ubwarimu kwere tutangira kujya twandikirana gutyo ndumva na histoire mbese filime yari izinze nari maze kumusura nka kabiri butare naye namusuye nka kabiri inshuro ebyiri butare ya Bushayija Pascal rero ni umuntu mu byukuri ufite izina rizwi cyane hano mu Rwanda abantu bashobora kugira ibyo bakwigiraho bijyanye n'umuziki ko bakagira n'ibindi bakwigiraho byo mu buzima busanzwe turagira ngo utugereranyirize kera mwebwe mu bihe bya kera abantu bateretanaga gute tubigereranye n'iby'ubu ngubu kuko iby'ubu ngubu byo harimo n'abavuga ngo ni online turagira ngo mu byukuri mutugereranyirize ko kera byagendaga no kubo bigenda mva reka nkubwire ntago nabona uko mbisobanura kuko urabona ko bisobanuye rwose sinzi nawo nahera sinzi nakusiriza gusa icyo nzi cyo niko ngo gukundana ntago navuga yuko ibintu by'inkundo bije ubu ngubu no kuva na kera byahuzeho no kuva na kera byahuzeho cyane iyo wabaga uri nk'umunyeshuri n'ugiye gukunda ari umunyeshuri nawe umushiti yawe kandi niko byagendaga koko mwese muri abanyeshuri noneho kenshi na kenshi tukajya duhura hari ibintu bye ibintu byabagaho kera bitaga ngo ni inama z'abanyeshuri muri vacances habaga inama z'abanyeshuri bahuriraga kugira ngo bagire beshanje les idées twayikoraga muri mu ma grande vacances cyane nge ndatekereza yuko twajyaga dukunda twahuraga cyane nko muri une fois de la semaine niho icyo gihe wamenyanaga n'abandi banyeshuri cyane nk'abana n'abasore baba bari kubyiruka kumva ko nyine inkundo byabagara ibindi ukareba nk'umukobwa muri mu kigero kimwe wamuwengutswe urakamurebye ukavuga uti uriya mukobwa kabisa agomba kumugira inshuti tu bwatagera ku kigero katagera mukandikirana utureti ubwo niwe wamuganiriye ubwo mubaje akazi nawe kuko icyo gihe niho bwo buryo mwabonanagamo nabyo kuvuga ngo urahagurutse ujye ku musuri wabo agomba kuvuga yuko ugiye he agomba kuvuga ko ugiye he nawe ubwe ntabwo yari afite uburenganzira bwo kwakira nk'umuntu umunyeshuri w'umuhuse arajya gusura umwana w'umukobwa nawe ubwe ndabona abakobwa kera bahoraga mu gikari no kugira ngo azi expose aho abantu bareba ntabwo byabaga yabaga ari iruhande rwa nyina mu gikari ntabwo washobora kumubona no kugira ngo uzamubone cyane tugakunda misa ya kabiri niyo y'abanyeshuri nyine y'abana b'abajene bavuga ngo bagezweho misa ya mbere yari y'abakecuru n'abasaza buriya nizo misa kuko abantu bakundaga kuzinduka bari abo ngabo noneho misa ya kabiri kaba ya gatatu akaba na misa nkuru akaba ari ngiyo y'abantu b'abasirimu babaga abapapa bakuze abafunksiyoneri b'abakibazo ariko imisa yo twisagagamo twese ni imisa ya kabiri ubwo rero byanze bikunze umukunzi wawe
iyo utamuboneraga mu misa ntandi bamuboneraga ahandi bashaka kumubonera ni muri izo za zantu za zari niyo z'abanyeshuri noneho bikazasozwa n'ibintu byitaga ngo fete de parents tugakora umunsi mukuru w'ababyeyi nk'ababyeyi nyine bose bafite abanyeshuri biga mashuri yisumbuye tugakora akantu k'umunsi mukuru tukatumira n'ababyeyi tukagira akantu twabategurira k'imikino ibintu nk'ibyo ngibyo niho twahuriraga ure nk'abakunzi cyane bacu twahuriraga muri utwo tuntu nk'utwo ngutwo no mu misa no misa za kabiri no nk'umukobwa yicaye hariya kuko nko mu kiriziya niko byari bimeze buryo anamenya ariyo sisiteme y'abakoloni ko byari abapadiri bahagiye cyo hambere cyaraziraga kugira ngo ujye kwicara mu mwanya w'abagore urabyumva neza burya abagabo bavuga bafite umwanya wabo n'abagore umwanya wabo ntago ushaka kwibeshya ngo umugabo ngagi kwica umwanya w'abagore ntago ari kimwe n'umugore abona ko abantu bose basanga ari rusange no mu mashuri no mu mashuri meme no kugera muri za ecole primaire wasanga ari ibigo by'abanyeshuri by'abakobwa muri primaire n'ibigo by'abanyeshuri b'abahungu ugasanga abahungu n'abakobwa gusa n'abakobwa barimo mbese nuko ngo byari byubatse kandi urabona ko amashuri ya kera yari yarubatswe n'abantu bihaye imana abapadiri abafurera ababikira ntago bakundaga yuko abahungu babonana n'abakobwa natwe rero tugaprofita tukagira ngo nyine tubonane muri izo circonstances muri za misa none babona nk'akakoka gashuti kawe kicaye nk'hariya nawe ukagenda ukajya guturama ahantu urebye rero mana no kubumva misa ntago wumvaga misa ngo babaga bijyaniwe n'ibyo gibyo uri guhicungira gusa umukobwa nyine wabumureba no mu maso yawe umureba ukumva uratuje nawe kugira ngo umenye ko yakubonye ubwo abantu b'exposaga cyane rero bagiye guhazwa yewe bagiye guhazwa byabaga ari nka defile de mode none ugakora ibishoboka byose ukajya guhazwa kugira ngo nyine bakubone nyine n'umukunzi wawe akubone yuko muri kumwe aho ngaho muri ntuza bo noneho ubwo misa yahumuza rero ukareba ahantu ari ukajya ukajya kumusuhuza n'iki byose ariko amara kumusuhuza mukaganira nk'amagambo abiri atatu arangiza no kugendana mu nzira byabaga n'infraction byabaga ari ibintu bidasanzwe kuko ntago abantu wabonaga ntago byanashobokaga no mu nzira wabona umuhungu ari kugenda n'umukobwa aravuga ngo hanga umurengo ngo bariya ngo bajye batangiye kubashyira mu majwi akomeye cyane urumva rero ko bitandukanye n'iby'umwungubu urabona ko umwana w'umukobwa w'ubungubu aragenda rwose akajya gusura nk'umukobwa umwana n'umuhungu muri geto ye akajya kumusura rwose bakiriwana umunsi wose ukabona nta n'ikibazo kiriho bashaka kugira ariko igihe kiba mu gihe cyacu bitashobokaga niyo wagira uti ya mureka tugushimire cyane hanyuma twagira ngo tuguhakanya uturirimbire watubwiye ko hari indirimbo nshyashya urimo gukora cyangwa se wamaze no gushyira kuri YouTube channel yawe twagira ngo tuguhakanya uhitiremo yenda abantu agace gatoya nazo nshya kuri izo nshyashya bumva uko zimeze inshyashya zitari zageraho ya ashobora kuba ari nshyashya hari n'izo watubwiye zamaze kugeraho hari zamaze kugeraho hari nk'indirimbo yitwa nyundo nyundo iyo naririmbye doko ndi gutaka nyundo ndirimba ngo wino nkurate nyundo ufite imisozi kubereye wino nkurate nyundo ufite ibibaya bikwiziye iyo ngiyo yo bazayibona kuri cano irahari n'amashusho ariho arimo nafashe ntuza gurupe y'abantu baho ngaho b'ababyinnyi niba nazanye kugira ngo nyine kuko ari abantu bari ba muri iyo miriye n'ubundi nabo nakoresheje kugira ngo batake ahantu habo ubwo maze kuyikora ndibwo arakeye mpita njya ku Gisenyi mu mujyi niho nakoreye indirimbo yitwa nzaririmba nabo bazayibona kuko nayikoreye hafi ku mazi ku Kivu kuri plage neza neza niho nayikoreye noneho ubwo nayo ndayikora nayikoze icyo gihe shaka n'abana b'ababyinnyi baho ngaho ahongaho Gisenyi irubava aho ngaho abana baba mu badahogora ndabazana nibo babyinnyi ya ndirimbo ariko nabo abantu barayikunze cyane na ndirimbo baravuze ati felicitations rwose kuko najye mbona amakoment y'abantu aza komantera abantu bagiye bashyiraho baravuga ati indirimbo nk'izi ngizi twari twarazibuze ati felicitations komereza aho ngaho izi ndirimbo rwose
twari tuzikeneye. Ati abantu twibazaga abantu bacuranga izi ndirimbo twarababuze. Ati noneho heho ati bidufashemo twongeye twumva izo ndirimbo izo njyana zo mu gihe cyo hambere. Ati turazishaka. Nda ku mutima ndabwira nti muhumure muzazibona kabisa. Waturirimbiraho gato ya kuri nzaririmba. Doko ndirimbo yo muri ntuza ya mbere. Na kumuri nzaka muri kupre ya kabiri arimo nzaririmba urukundo kukura nezezu kanezerwa nanjye nkanezerwa ariko Bushayija Pascal inshuro nyinshi tukunda kukumva uririmba mu birebana n'urukundo urukundo rufata gute mu byukuri urukundo burya impamvu ndirimba urukundo cyane burya hari urukundo nta n'ubugome bwahaba ye impamvu doko ndirimba n'urukundo cyane rwose ni iyo impamvu ntugira ngo ni ikindi hari urukundo urukundo aho ruri nta bugome bushaka kuharangwa niyo wagira uti ni kuko iyo urimba urukundo ubunakangurira n'abantu kugira ngo n'ibindi bave barimo wenda babivemo niyo bajye mu rukundo kwa urukundo hagati y'abantu bwabo kwa urukundo ruri hagati y'abakundanye abaga igitsina bitandukanye bagabo n'abagore byose byose burya ni urukundo kandi rero ari urukundo burya nta bugome bushaka kwarangwa ya turimo tugenda mu byukuri mu kanya turaza kuba tugeze ku musozo ariko twari tunakomoje kuri urwo rukundo imbuto z'urukundo nazo zibaho mu ruhande rwanyu mufite abana mufite n'umufasha bo abana turabafite abana b'umugore wanjye wa mbere yansigiye abakobwa babiri yabasize bakiri bato none barakuze babaye inkumi barangije université bo umugore we yitabye imana muri 2001 urukumva ku kigo ko yari bihe bitoroshye kugira buriya ko uburu wawe burya ni ibintu babitoroshye kugira ngo nyine umenyane no kwakira n'ubwo buzima ni ibintu bitoroshye ubwo buzima nabubaye mu ariko ngo nange ndishumbusha umugore turi kumwe niwe twasezeranye ngo hashize nkiye ukwezi kujya gushira ndi kumwe nawe ya tugiye kugera ku musozo mu kanya gato ariko Bushayija Pascal twagira ngo tunyureremo yenda hari nk'indirimbo umuntu aba yararirimbye zikagenda zigira amazina akomeye zikamenyekana cyangwa se zigafasha n'abantu twagira ngo tunyureremo yenda nka zimwe muri zo kuko byere byose zishobora kuba ari nyinshi tazivuga mu mazina ngo zirangize nkanjye buriya nihereyeho indirimbo zo mfite indirimbo zigeze nko kuri 16 gutyo ariko nta n'abantu banazizi kuko niko nabatangira mbabwira ntago ngewe nigeze abantu bamenya mu bintu by'umuziki usiye ko ndi gutangira kubyinjira mu ngubu abantu bari banzi gusa ku ndirimbo yitwa Elina ariko ubu ngubu icyo nabwira abantu ni ku ngubu bahishiwe ngiye kuba bagiye kumva ko ibintu bigiye guhinduka nafashe indirimbo za kera za ndirimbo zanjye nizo mu gihe cyo hambere nacyo ni ikintu cyanshimishije none ngiye kuzicuranga ngiye kuzikora nzikora muri mu ma studio y'iki gihe mu ma studio y'ikigero kuva ko kugira ngo indirimbo za kera zishyire mu ma studio nabyo bigomba umuhanga umu producer kuko izindi uramenyere kugicuranga indirimbo z'iki gihe kugira ngo ucuranga izira ndirimbo zo mu gihe cyacu ni ibintu bitoroshye kuko nkanjye iyo ngiye gucuranga mfata gitari nkafata na mikoro nkacuranga bakampa beat gusa ngacuranga indirimbo namara kwirangiza nkayisigira mu producer agasigara gushyira abandi ma program yose asigaye kuva yuko bitandukanye ni mu gihe cyo hambere igihe wajyaga gucuranga indirimbo yapfa nko hagati igeze hagati wishamo akantu baraguhagarikaga bakongera bakazinga ntuza bande yose bakongera bakakubwira bati ongera utangire hari n'igihe bayigusubirishagamo n'isheshatu enye byanamara kukunanyira kandi maze gushyiramo indirimbo kuyirepeta gatatu kane ahubwo nibwo ugenda urushaho kugenda yica bakakubwira bati bihagararira aho ngabanze ubanze ujye kuyizayiga uzagaruke wamaze kuyimenya neza kuko mwemo n'impara yigeze guhurira nazo muri studio hariya radio y'u Rwanda hari indirimbo bigeze gucuranga bayisubiramo inshuro zigeze kuri eshatu batari bayishyiramo neza niyo mpamvu wasanga rimwe na rimwe kenshi na kenshi indirimbo za kera ujya kumva harimo nk'akantu k'amakosa ariko bakabyanganira bagakomeza bakagenda niyo mpamvu agatari agakosa gakomeye ariko muri iki gihe ntabwo byashoboka ko ako kantu bakavanamo akaba ariko ko nyine urepeta
ariko indirimbo kazaje rinda irangira nta kibazo we nacyo naho ku byerekeranye indirimbo mu mbaje z'abantu bo hari nyinda nkaburiya nka muri kiragiye waririmbaga indirimbo Elina izindi muri muri ibyo bihe waririmbye zo n'inkizi bo indirimbo nazimbye nk'izo muri cyo gihe izo muri cyo gihe ariyo hariyo Elina hani nditwa Ange nayo narayikoze abantu nibayumva ahubwo nabo bazavahaze indirimbo nziza cyane bo hani indirimbo hari Ange hari Elina hari na Dina Dina nayo irahari bo hari nayo na Maria Rosa Maria Rosa nayo irahari kandi izo ndirimbo zose nizo muri byo bihe bo hari n'indi ndirimbo yitwa Umutesi Umutesi ni indirimbo naririmbiye umukobwa wagiye imfura akivuka akivuka bakimara kumubyara igihe cyo nashatse gukora nashatse gukora nyina surprise kugira ngo igihe cyo gusohora umwana ngiye nzagera nyicurangiye kandi niko byagenze ubwo ntago azi nige nayihimbiye yagiye kumva gusa yumva aba desinvite baraho ngaho n'aregezaho ndabegezaho nyine umusi waruranga aravuga ati ati noneho ati nimuceceke twumve indirimbo ya Bwana Bushayija Pascal yaririmbiye umwana we w'imfura ati muyumvi ku buryo na madamu yabaye toni yumva ari ibintu bimutunguye cyane yiswe Umutesi ni indirimbo nziza cyane nakunze iririmbye ng'umutesi wanjye ngwino ngwino nkuririmbire iyumvire igihozo mazurusheho kwibera mu mucyo izire ngwino wino ntetere umutesi urabikwiye none yagera muri refrain arimo ngo winurebe papa wakubyaye we winurebe mama wakubyaye we ye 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 wino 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 umutesi ni indirimbo nziza cyane nibayumva bazireza ko abantu bazayirwanira narihimbye icyo gihe noneho nyirimba umwana dusohora umwana ariko gero ndayibika ariko ngo nayo nonge njyana muri studio ndayikora ni indirimbo ikoze neza cyane kandi nzi neza kandi bazayikunda cyane ndetse niyo ya Ange nayo ni indirimbo nziza cyane niyo ngiye ni Maria Rose nayo ni igihozo none hari indi nahimbye yitwa maze kuba byinshi mu ntuza birivangavanga ni indi ndirimbo nahimbye abakobwa banjye bombi umwe yitwa Umutesi undi yitwa Umuhoza bo iyo ndirimbo yitwa Ngwino nani indirimbo nziza cyane izo ndirimbo nizikurikiranye ko zizagera zisohoka nzi neza ko abantu rwose bavuga ngo ubusitari nzizera ko icyo gihe nzaba umusitari muri iki gihugu kandi ndabyiteguye hari nk'indi ndirimbo nakoze yitwa Dina irabyinitse ku buryo abantu nibayumva nayo nzi neza ko bazava hasi kandi indirimbo zicurangitse ku buryo bwa kera ariko zitandukanye no muri iki gihe kandi zicurangitse neza cyane ubwo nashatse mu producer w'umuhanga uriya producer witwa JP ni umuhanga cyane kuko niyo producer nabonye wakurikiye injyana yanjye ku buryo toko yazikoze neza ku buryo yazikoze ku buryo nshaka bituganishe no guhita tukubaza ikindi kibazo kigira kiti ubushobozi bwo gukora izi ndirimbo isoko ko hanze habitoroshye ubushobozi buri kuva he mu by'ukuri n'abakiri bato bababarira mwe bigenda gute umva reka nkubwire rero ndakubwiza ukuri ko byose bisaba gutinyuka yemaze kubona ko bimaze saba gutinyuka ibi bintu nabitekereje kuva kera kandi kavuga nese ubushobozi nzabukura izi ndirimbo kuzifite ariko ubushobozi nzabukura rwose nzabigenza gute kugira ngo abantu bazazumve njyewe rero bitewe no gukunda muzika cyane n'ibi bintu ntago mbishaka mindonke vraiment kuko bishatse ndonye ntago mbese ubwo mba nashatse n'abamanaja nkashaka n'abantu babinteramo inkunga kugira ngo nyine ndebe ko byagera kure ariko muri ibyo byose wari uzi burako ibi byose mbikora ari ku giti cyanjye nirwana ku giti cyanjye rwose pe donc ubwo navuze nti mbo je vais m'y mettre nicyo ngiye gukora nta kindi
mbona mbonye amafaranga yo gukora uturimbo tubiri kuri audio mbona ndazikoze maze kuzikora none byeze ndavuga none nkagena nigomwa mu mafaranga mbonye nagurisha tableau naguramo gurisha ku tableau kavana amafaranga runaka ntihangangiye kuyakira hariya nyagenera umuziki tableau nabanyigurishije nkavanamo percentage yangaya nanganya nyagenera umuziki giye ko nambona nge muri studio nkoze ni ya kabiri nkora ni ya kangaya ngo nakigendana nkora indirimbo ebyiri baf ebyiri ba ebyiri giye ko nambona ngeze ku ndirimbo 14 cumi na nye mbazigezeho ndavuga nti indirimbo ko nzikoze fidaroma amashusho kugira ngo nzakore ama video yayo kare mbona aribyo bikazi aribyo biteye ubwoba byo nzabigenza gute kandi numva mbishaka noneho ndavuga nti uko nabikoze ndi gukora ari ama audio yo gukora ibishoboka byose ariko nkora nshaka gukora ama clip noneho nza kugendagira gutya kuko hari igihe ugira amahirwe wajya kubona ukabona nk'ikiraga kigaguha nk'udufaranga runaka akavuga ati ndagenera studio ndagenera dokome umuziki njye kubona mbona ngize gutya pa mbona nko ziranyundo mbona nkoranira nzaririmba noneho iza kabiri ndavuga ati sibi nzagenda bitemana yanjye noneho ariko urumva abantu bumvise zira ndirimbo za mbere nagiye kubona mbona hano abanyamakuru baje kunyishakira hari uwitwa Ntuza Fidel niwe waje kunshaka arambwira ati indirimbo zawe ndabona ari indirimbo zimeze neza cyane ati ariko uriya muntu wagukoreye amashusho ntagukoze amashusho dukariti ati reka nze turebe ukuntu twakora amashusho none ari perfection ukore indirimbo none turebe nawe uzakore difference urebe gikora mbona abanyamakuru baje kundeba bageze kuri batatu tubijyamo tukakora mu kanama ahangaha kuko kugira ngo baze kundeba niko bumvise izo ndirimbo za mbere zasohotse noneho bigeze aho bangira inama ati uhita ukora na Elina uyishyiremo amashusho ati iriya ndirimbo abantu barayikunda cyane iz'abantu izagira ukora uko umuntu bangana ati kandi tugukorere amashusho nyayo nuko ubwo kandi nzabitekereza nzababwira hanegeze aho kugira amahirwe ngisize ukuntu najya kugira gutya ndavuga ntabwo mbonye amafaranga ariko amafaranga akaba adahagije ariko ntabwo njya mbuze gukora indirimbo tu urabona nkazaba nshakishije ahandi ariko ngikore natwangirije kuri Elina Elina tuyikorera hano igice cya kabiri cyayo tuyirakirangiriza mu Bugesera mbo n'agace twashaka gukora kugira ngo dukore sene y'Ibutare noneho niyo ngiyo ya Dina nayo tuba turayikoze ntabwo zari zasohoka ariko ni indirimbo nzi neza yuko zizakundwa shaka aba danser shaka n'abacuranzi kugira ngo bafate amashusho nyine bigaragara yuko turi gukora amashusho afatika ibyo byose turabikora twayikoze iminsi itatu nayo indirimbo tuba turazirangije ubwo ntabwo zari zasohoka ariko ziri mu nzira ariko nkaba nemeza yuko n'izindi nazo nzazikora amashusho ubwo rero ubwo enye zizaba zimaze gusohoka ziri hanze ubwo nzatangira ndi kwiga kuri proje koko iyo ngiye gukora clip nkora indirimbo ebyiri nzijyanira rimwe ebyiri nzikorera rimwe ubwo rero niya kabiri nabwo nzajya nige kuri script yayo hari yitwa Ntuza ari yitwa Menya Ibyawe indirimbo yitwa Menya Ibyawe nayo ni indirimbo nziza cyane ifite amagambo meza indirimbo ngo niba nkunda kuririmba cyane ntuzabyibazeho neza ntuzabyazeho rwose cyangwa ngo bidutanye icy'ingenzi ni ukwirinda kubangamirana Bushayija Pascal urasa naho byukije ubuhanzi bwawe mu by'ukuri none tukubaze urabwerekeza he ubuhanzi bwawe urifuza ko buzagera hehe ngo njyewe ndifuza yuko bizagera kure ku bushoboka cyane bushoboka ikintu njyewe nshyize imbere ni nacyo kintu simvuga wenda ngo ndashaka kuba umustari umuvedete bandi babo bagenda mu mahanga bakaba bari kugera bo njyewe ikintu cyo shaka gusa ni ukugira ngo indirimbo zanjye nzumvishe abantu aho kugira ngo zikomeze zibikwe noneho ndebe uko bazifata nimba uko bazifata ari kote pozitif shobora kuzakora noneho ibindi nibwo nzabona gutekereza ku bindi
nibwo nzabona kugira indi vision iri hejuru y'ibyo ngibyo ndagira ngo mbanze iyi album mbanze nyikore none ndebe uko ntabantu bayifata nimbona rwose ari positive nibwo noneho kije ntago nakubwira nti urashaka kugera kuri kongana iki no bizaterwa nuko nzabona uko nta abantu babifashe nimbona uko urwego rugezeho nibwo nzabona gutekereza ibindi noneho Ura wari watubwiye ko iyi album izabigezwa n'indirimbo zingahe indirimbo 14 tugiye kugana ku musozo turaza mu kanya kuguha umwanya ugira ubutumwa utambutsa yaba ari ku bahanzi bakiri batoya yaba ari ku bana bakizamuka ariko gato hari ahantu byiza kutubwira ko uwigishije niyo mugabo firemo byatumye tugira amatsiko tukibaza ngo yaba ubuhanzi bwiwe bwarafite aho bukomoka kuri wowe bo nibyo nakubwiye yuko iyo umuntu afite impano ntago umuntu ayicarana byanze bikunze ugomba kugira ngo iyo mpano I develop kandi zagire ahigera byanze bikunze bo njyewe icyo naba narakoreye filemo niko namuhaye courage yo kugira ngo iyo talaye izamuke igere hejuru nicyo namufashije rero mu naho ubundi buri filemo yarasazwa nabifite muri we asaka bifite muri we naraganire nawe ambwira yuko ngo yagiye agira abantu bajya bamwinisiya cyane ku bintu by'umuziki yanahuye cyane n'umuntu witwa ngo bigaruka Iberi uriya waririmbye ngo naroye ndeba ndebise ko yawe koreta ngwino ndebe yende bano yizi waririmbye bigaruka Iberi aba kukibuye niwe muntu ngo atajya kwinisiya filime atajya gucuranga noneho aza muri record araza mu mwaka wa mbere yaza garata kuri gitara ari kubona ibitafite aho byerekeza noneho maze kwinjiramo noneho icyo gihe niho byatumye noneho umuziki wujya hagaragara nagi ndamwakurajamo tukaje dukora amakonseri tukadukoze n'amakonseri tujye nko kuririmba tujye kuri mu ukakoze nk'ibitaramo bya interscolaire bof none nkamurika ariko ari gitushanze indirimbo za rusange ariko none nkamurika agatinyuka nkamutinyurani none kubitamo ya ndirimbo yawe nkamureka none nkabureke murenganzira kugira ngo natinyuka na public gutinyuka n'abantu kugira gacurange ibyo byose ninagiye mbimutera mu mihunga zikomeye undi mu buzima busanzwe yari umuntu uteye gute filimo bo namugije muri koda rwundi yize ibura yize nubwo yacurangaga muzika ariko yize ibintu by'ubugeni kandi natangiye kumwigisha ageze mu mwaka natangiye kumwigisha ari mwaka wa kabiri ndamwigisha ifiremo ukuntu yari ateye ifiremo yari umwana witonda cyane witonda rwose akajya n'ikinyabupfura cyinshi yitonda rwose wagiraga ntabwo wabonaga ari muri babana basaragurika no wabonaga ari umwana tre karume witonze utagira amagambo menshi ubona rwito bese yari tre karume kandi wicisha bugufi cyane buriya nakuturukaga no muri famiye y'abantu bakize ariko ntubibone ukabona ari umwana uhora witonze cyari bishoboka afite n'imico akajya n'ikinyabupfura cyinshi nicyo kintu nari muziho wanonaga mbese ari umwana warizwe waturutse muri famiye y'abantu mbese b'umuco kandi binarumvikana ko na se ari pasteur niyo mva buri gihe cyose filimo niyo aririmba indirimbo umva zisa n'iziganisha cyane ku mana yaburiya yavukiye mu kirokore pasteur mu barokore yari pasteur mu presbyterian hariya ku kibuye rubengera kuko ndumva akina umunyesho nigeze ndi mu professeur yari yigeze kujyayo kajya kumusura nduba twaragiye no gucurangira no kukibuye filimo ari wabyoruganije ibyo byose kuko hari iwabo nuko bakiye byose nabaga ndi kumwe nawe tugeze ku musozo w'ikiganiro twagiranaga rero turifuza ngo tubahe umwanya mutambutse ubutumwa bubari ku mutima mu by'ukuri ubutumwa ibyo nabwo natambutsa ni inama ashaka guha les jeunes artistes talentueux abana bafite impano bo ni ukudapfusha izo mpano zabo ubusa kandi rero n'ikindi cyo nabagiraho inama yabyinjiramo
niyumve yuko yageze iyajya icyo kintu cyo najya nabagira inama zikomeye niyumve ko yageze iyajya mbese kumva yuko yabaye umustari njya mbibona cyane abakiri bato yakumwe yamara nk'umwaka aririmba cyangwa se nk'amezi atatu ugasanga yatangiye kuba umustari cyane ugasanga atangiye no kuhindura n'ingendo ashaka kugaragaza ko ari umustari no kugira ngo ngewe bagire inama yuko umuntu arabiharanira kandi kubiharanira ntago ari ibya none na none n'ejo n'inzira ibikomeza kugenda noneho ukanabikunda kandi ukabyinjiramo n'umutima wawe wose kandi ikintu cyo nababwira cyane ni ukutajyamo umva yuko ibyo niba ugiye gushaka y'amafaranga ukumva ko amafaranga utarabona nyuma y'ukwezi kumwe nibintu birandirwa bigomba inzira ndindi kandi ukabikora bikunze koko urabikora byazagera nyuma wenda ukazaba koko icyo wifuzaga kuzaba ukaba uwo mustari ariko wabiharanira kubona ko ubimerita nabo ntabwo avuga ngo ugiye winje muziki none ngo nyuma y'ikimori kimwe ngo ugiye gutangira kubona ngo amafaranga gusaruro uva muri ibyo bintu reka shwi ibintu bigomba gufata intera ikomeye ikindi cyo na kandi ni muri domaine zose za R kuko ngiye nabiwaye mu gihe kirekire ndabizi mbo byaba ari ibintu byacyaranye gukina amateatri byaba ari ibintu ubanze utegereze urebe ukuntu abantu bagenda bapresia kandi kugenda uzamuka ugiye kugenda ukundwa nibyo bizakugeza uko abantu bazagira bagufata nibyo bizatuma ugera aho ushaka kandi ukumva ko ni ibintu bigomba gufata igihe kirekire mbo ikindi nanone no kugira ngo mbwire abantu bakunzi banjye yuko rwose niba ari inganzo yanjye indirimbo bagiye kuzazibona mu minsi iza zizasohoka kandi zizira ko zizabagusha neza bizabashimisha voilà nibyo ngibyo ya abagukeneye wa mugani abashaka se kuguha n'ubufasha cyangwa se n'inama bo bakona gute ubundi kumbona cyane kumbona ibikorwa byanjye bajya kuri channel Bushayija Pascal abajya bafungura Bushayija Pascal bazajya bambona mbo no kuri Google iyo wanditse Bushayija Pascal uhita umbona ukareba n'ibikorwa byanjye mbo noneho nimero zanjye za telefone ni kigira ebyiri imwe ni 0788 53 0026 nakongera kuzisubiramo 0788 53 0026 indi ni nayo akaba ari nayo iba kuri WhatsApp ni 0780 ntago bigoye kuzifata ni imibare yoroshye ni 0780 202024 0780 202024 ubwo icyo gihe ushatse ari nk'icyifuzo ushaka kumbwira cyangwa se ari nk'inkunga wenda bashaka kuntera nabyo birashoboka n'ikiraka cyerekeranye n'ibintu byerekeranye n'ubugeni wifuza yuko nagukora ibintu bijyanye n'ubugeni kuko nkora amataburo meza ngira ngo n'abantu benshi barayazi abantu amataburo bazajya babona yanditseho Bushayija Pascal ayo yose ni ayanjye aba ari hirya no hino mu mahoteli ndizera yuko bazambona bitazabagora ubwo nduva aderese zanjye zose zitanze ubwo uzashaka azambonera azambona uzashaka rwose azambona ku buryo butamugoye reka tubashimire rero namwe ndabashimiye cyane kuba muri iki kiganiro tugiranye so reka rero tubashimire cyane abari bakomeje kudukurikira twari kumwe n'umuhanzi Bushayija Pascal twizere ko inama yatubwiye mu by'ukuri zifiteho zigiye kutuvana n'aho zizatugeza ari abahanzi batoya ari abanyarwanda n'abandi bose muri rusange njye rero nk'ibisanzwe na Ariana Kretin irushwa tubashimire kandi tubifurize gukomeza kugubwa neza no kumererwa neza